Yitwa Mukamurenzi Maritabata bazi ku izina rya Mama Toni, nkaba navuga ko nagiriwe amahirwe yo kurokoka mvuka kwa Kageri Karamberi I Gashonga na Mukakarinda Karolina. Ndahera muri 1990 igihe Inkotanyi zazaga kubohoza igihugu, navuga ko twebwe twahuye n'intambara itoroshye. Icyo gihe njye ni muna nashyingiwe, ariko nashyingiwe mbere yaho gatoya. Noneho hatahuwe abantu benshi harimo na marume wari uvuye I Burundi aje gutanga ubukwe, ariko ntabwo yagize amahirwe cyangwa amahoro muri iki gihugu, kubera ko nyine muri 1990 habayeho nyine ko bafunze ibyitso. Mu gihe rero cyo gufunga ibyitso, baraje nyine mu marume ariko icyo gihe yararwaye, yari ashaka kujya ikibogora ku bitaro, yararwaye igifu. Noneho baramutwara, papa yari umufundi, yari umubatse, yari ari I Kigali. Noneho bamutwarana na mama, baramujyana Nyamugari kuri komine unasobanura uburyo uwo marume yaje. Ubwo twabayeho muri ubwo buzima. Noneho papa amaze kuza amaze kumenya ko marume bamutwaye ntabwo yagarutse mu rugo, ahubwo wese ahunga ajya mutaho zari zari ibe muri Kongo. Noneho ntabwo iwacu bongeye kugendwa, habaye nk'akato kuko nyine iwacu hari hafatiwe ibyitso. Kandi noneho papa bamwandika mu binyamakuru, abantu benshi barabizi ko bamwanditse mu binyamakuru, mumva ko bamufashe ngo watega isasu ku kiraro yahuzaga u Rwanda na Kongo. Twaje gukomeza kugira ibibazo mu rugo, ntihagerwaga nyine nk'uko nari babwiye. Nuko reka nihute ngane muri 1992. 1992 urumva ngenda nashyingiwe, nashatse navukiye I Gashonga ariko shyingirwa Rukunguri. Iyi paruwasi rero yari iyacu. Noneho umugabo wanjye yakoraga ishagasha uruganda rw'icyayi. Noneho muri 1992 ubwo byabaye ngombwa ngiye kumusangayo, agenda tuhageze yagize nyine ingaruka zo kutakirwa mu kazi neza. Yarakoraga buri munsi kandi agakunda akazi, ariko ntahembwe nyine kubera papa. Bari bamaze kumenya ko ari umukwe nyine wa Kageri Karamberi. Twabayeho mu buzima busa nk'aho bwari bugoye cyane, tunaruhije hahandi no kurya tutabonaga icyo turya. Mu ruganda rw'ishagasha bagiraga kantine, bagaha abakozi ushaka gufata ikintu umuceri iki baracuruzaga, ukwezi kwashira bakayakuraho. Ntuzi icyo kugera na bwo baduhagarika, bamuhagarika kujya afata ikintu muri kantine. Ubuzima twari tubayemo bwo, ariko turi aho ngaho baje kujya badutera amagrenade. Twabaga mu nzu yari y'uruganda yabaga irwamiko. Noneho baza kujya badutera nijoro bitera ubwoba, kandi inzu zari nkeya, ariko bakaza iyo nzu yari ari y'uruganda, abandi bari abaturage nabwo bakeye. Noneho tuza kwimuka tuvuga ntabwo twaguma aha hantu ko nta mutekano bari, dusangiye wenda abandi tujya Giheke hafi yo kwa Sebyogo. Turahaba twabana bwo muri ubwo buzima, umugabo adahembwa ku buryo byagize abamuhungu yose wagize akazi, basi tukihinga tukajya gushaka imirima wenda tukajya duhinga, kuko urumva aho yari ari n'aho twari dutuye byari kure byakundaga nyine kuba twahagira. Noneho byageze aho muri 1994 twakomeje gutwaza gutyo nyine muri ubwo buzima bugoye. Jenoside yabaye, mfite umwana w'imyaka ibiri n'igice, mfite n'inda y'amezi 8.
ntabwo byari byoroshye kuba wari utwite muri ubwo buzima n'inzara nyinshi noneho ubwo nyine twakomeje icyo gihe twagiye kumva twumva muganga witwa Nsengiyumva yatubwiye atumaho umwana akubwira ngo ikirango kinanuye umubyeyi utuye niyo babivuzemo kuko nawe yabyivugaga icyo cyivugo ndumva cyari kiriho noneho byageze aho ngaho amaze kubitubwira umugabo asa nk'aho agizemo ibyishimo gato yavuga ati wenda ubwo kinanuye turagira amahoro ariko njye n'ufite ngize ubwoba ndavuga ngo nyamara ubwo kinanuye ndumva kidukoraho kandi koko niko byaje kugenda ubwo byabaye nko mu masaha cyenda niba yamaze gupfa turi gupanga ibyo tuza tujya kuryama abagabo bakajya ku marondo kuko twabonaga nta mahoro yari ahari wabonaga ndetse ari no mu icuraburindi kandi ari ku manywa nuko tugiye kumva twumva abajandarume nyine abantu bararashe barashe twese twirinjwa twiruka nabanaganye n'umugabo n'umukozi umwana yari aryamye noneho njya mu nzu mfata umwana ngo amasasu yaravugaga cyane avugiye kwa Sebyogo harengagaho umwezi ebyiri noneho agakurikiraho aho twari dutuye noneho ubuyobozi bwa kureba toni ndamufata mfata n'isume ndirukanka ku buryo naguye mu mwobo nyine wari munsi y'urugo abajandarume bacaho n'abandi bari barimo birukanka baje kugira ikibazo n'ibyo nijoro byaraguye neza kuko numva nta muntu uri kuvuga ndagenda njya mu nzu ndaryama ariko nta kuryama kuba arimo numva numvaga ko ntegereza ko umugabo bamwishe noneho ngiye kubona mbona umukobwa wamureraga araza arakomanga arambwira ati amatoni wavuye ahunga ahantu uko abantu bose bari kubica kandi njyewe ndumva ntaho naje kuko numvaga naniwe cyane noneho kubera ko nanaguye n'umwobo numvaga nta mbaraga afite noneho arambwira ati nyamara mbabarira uva aho hantu kandi ntibatuye bamwishe wenyine kubera ko yari yirukanse ajya muri abo bajandarume aho bari banyuze bari bari kugenda babarasa bazize amasasu menshi umwana nyine yagize ngo n'umugabo yapfuye gusa ntabwo ariko byagenze nuko noneho njya ku mugabo twari duturanye witwaga Andereya arampisha ndahaba ariko uwo mukumisha twabaga mwasanze abasore bo kwa Sebyogo noneho umwana nyine ajya mu bandi ku manywa mu gitondo nka saa kumi twarabyukaga uribuka udutanda twa kera baguraga mu isoko tumwe tudafunguka ngo badukure katuzuye na metero niko beguraga uwo mugabo yari umubaji noneho tukajya munsi y'igitanda tukaryama njye n'abo basore batatu murumva umuntu araryamye n'igitanda cyamuraga ku nda kuko ntabwo byari byoroshye ngo barangiza kudushyira munsi y'igitanda kutugerekaho imbaho kubera ko ari umubaji kugira ngo tubashe nyine kugira ngo nibaza gusanga bataza kugira umuntu babona byarakomeje ubwo hari umugabo w'igihe cye witwaga Kabambura yaje ku ngegaza akaza akabona toni ari kumwe n'abana b'uwo mugabo noneho akavuga ati se aka kana ko mbona ari gaza n'akanyenzi iwabo bariye noneho uwo mugabo akamubwira ati ntabwo iwabo baragiye nyine umwana ari gukina n'abandi ntabaranga ariko ndareba ko ntekereza ko hano hari abantu akaza agasaka akareba akazenguruka hose agasanga nyine nta muntu urimo ko twabaga twishe aho ngaho twahavaga mu masaha yine z'ijoro tukajya mu nzu nini tukarya tukaryama nyuma yaho ubwo haje kubaho igihe isufu ari butere igitero kiza hano imibirizi nibwo uwo mugabo yazinze mu gitondo cya kare nka saa kumi n'ubu niyo saa twabyukaga tujya muri bwa buvumo bwacu
noneho turagenda mu gihe mbyuka ngenda kubera ko nguza korotire yiwe yari ngufi wabaga ari haruguru y'urugo yarebagamo imbere Kabambura arambona ahita avuza induru guhamagara uwo mugabo witwaga Andrea ati warambeshye none ndagufashe kinguye uwo mugabo yarakinguye nanjye ubwo ntise nsubira mu nzu noneho umugabo arambwira ari umurokore w'umwadeperi arambwira ati rero narakubwiye ngo wihane wakwihane kumva noneho ubuzima burangiye arambwira ati njyewe numva ntacyo ufite kwihana kindi njye n'imana yanjye numva twarangije ariko numvaga n'ubundi ubuzima burangiye umugabo yaragize yarinjiye muri saro ambaza nyine nirondoraho nturuka niyaho byose arambaza ati se ubundi ko ijoro twari twishe abagore nkeke twarabatwikiye mu mazu nawe uri hano ati rero nawe ngiye kukwica kuko njyewe nishe umugore wanjye yari afite umugore w'umutuzikazi nishe umugore wanjye n'ikimenyimenyi kugira ngo nk'abaturage mbese bahe urugero rw'uburyo bagomba kwica abagore yarasiye abagore n'abana noneho ikintu namubwiye ntiwambabariye ukabyara we ntunyice noneho yari mama tatira ngo arambwira ruhande ngo wambwiye kuri uw'imibirizi ati rero uyu munsi mu by'ukuri ibintu byakorwaga mu gihugu byasaga nk'aho telefone zari zihari mu buryo avuga nk'ubu wa telefone umuntu akamenya uburyo bworoshye bw'uko ukiri gukora ariko niba umuntu wambwiye ngo imibirizi bari buze kuhatera noneho numva ngize amahirwe ndavuga aba se wambabariye hajya gupfira imibirizi hamwe n'abandi ubwo nyine nk'uko buri muntu hari igihe imana itagukoreye ibiganza uba ubwo naraje arambwira ati ese ubundi ko n'ubundi uri bupfe wese no kwica nubwo nyuma barira mvane n'abandi umenye ko napfuye ubwo twarageze nyine yarangiza akanya gato yarambwira ati wotereka mureke ngo ubabarire ugende ubwo iwanyu abwira uwo mugabo yari afite abasore babiri bari abakozi be bajyaga bagenda nyine mu gitero ahubwo ati mufate uburiri mufate n'umuhoro muherekeze uyu mugore ngo hari n'umukozi wanjye nyine umwana twabanaga witwa Gaudeta arababwira ati ngaho baherekeze arambwira ati mada ubabwire ko uwo muhuro ubabwire ko ugiye kubyara ubwo turagenda nyine twahise duhaguruka turagenda twagize umugisha amabariyeri twacagaho tuvuye igihe cye twasangaga nta bantu barimo abantu nahuye nabo ni hano mu ibambiro ubwo nari narabyimbaganye nyiramaguru ubwo ndaza noneho ngeze hano mu ibambiro umwana arimo arira ati ndashaka yashoje noneho ndagenda njya muri butike aho bacururizaga icyayi nuko noneho ndababwira mu mpe icyayi ndetse mbona ko n'induru y'umwana yari imereye nabi ariko numva benshi akizihiye imibirizi noneho kubona mbona haje igitaro cy'abantu benshi barimo abantu bo mu bugarama harimo abantu nta n'ubwo nari mbazi usibye umuntu umwe wamenyemo noneho baza bahuriraho uruziga barambwira ati dore tubonye uwa mbere noneho ubwo nafashe inzira nyine se wa muntu aravuga ati uramwica atuye n'umwene wacu noneho ubwo bahita bambwira ngo uzane ako kana umwana ndababwira ntabwo ari umuhungu ni umukobwa ati mujye mubambika amakanzu kandi ari abahungu basanga nyine barakareba basanga ni umukobwa noneho wa mubyo gitero gisa nkaho kigiye ku ruhande wabona yambwira ati rero iwanyu twarabishe nuko yabivugaga ati ndakuzi iwanyu twarabishe bishe baso wanyu twishe
twari amazu twari asenye ati rero ndashaka kukwereka ahantu uri bujye mama wawe ari n'abamuna bawe ati bagikwa ane umusaza wabibwa data wacu witwaga Taviani nibo bari basize nyine zimwe igikoni itabagamo inka yari n'ikiraro gito bari basigiye abakecuru hari n'umugore wa data wacu ati rero nawe ni wowe ujya kuko ubu ngubu igitero kigiye kujya imibirizi boza imitima ndakase nkomeze ngiye gute ariko nubwo ndababwira nti ngiye ndi kujya mu bitaro imibirizi ubwo babaye nk'abagenda noneho umugabo arambwira ati ero umusore ati cire hano ziringuka kumumenya ati nabari buca ako kanya umugabo witwaga ahubwo araza abaraje kuko twari kumwe n'umwana we nuko araza ahita adukurikirana ngo aba basore bari baduherekeje bahagarukiye hano mu ibambiro noneho ubwo ahubwo niyo wahise aza araduherekeza atugeza igashonga mu by'ukuri ubwo nageze igashonga musanga nyine mama n'uwo mukecuru w'umugore data wacu n'abaruna banjye hahandi ubona umuntu ukumva nyine mukanaherukanye n'umusuzanya ahubwo kubera ko barebye bavuga ngo abahutu babonye umugore utwite baramwica kugira ngo arebe umwana w'umututsi uko aba ameze mu nda noneho numva ngize nyine mama arambwira ati se ubaje kukubagira uraje ngo bakubagire imbere yanjye nuko meze ese avuga noneho ninjira nyine muri iyo nzu twarimo turaharya turarara ndaryama gacya nyuma y'iminsi ibiri baza kutubwira ko baziza kutwica babwira ko ari abaziza kutwica bamukiremere n'igashonga noneho mama arambwira ati ntabwo rero napfira aha ngaha nsubiye imibirizi aho agagenda ari vayive ndetse ajya imibirizi uyu munsi ntabwo ati ese nzasisha kuzabona uburyo bakwica ubwo naragiye twajya kubona urabwira ntabwo njya imibirizi ntabwo nagerayo kuko numva amaguru naragendaga nko wabona uko anagira amazi akazi ko mbona mbese amaguru yarasataguritse noneho ndamubwira nti numva ndushye ntaho najya ati basi noneho gira ukunguri hari mu mabukwe ati naba ariho wigira noneho wenda uragira amahirwe ati kuko iri joro bari buze kwica kandi ngewe ntabwo nguma aha ngaha n'undi ni ugupfa no gupfa ngiye gusubira imibirizi mama ubwo yahise agenda nanjye ngira ukunguri ndetse ukunguri amabukwe nyine arambwira nawe agira ubwoba ariko haza kuza umugabo witwa karisiti karisiti avukana n'agahugu noneho araza ibyo yari afite urwagwa ku rusenge rwari rurashya noneho araza aricara akicara ku gatebe kabaga hanze akamuhamagara ngo ubwire umwana ufite ibyo karisiti yajyaga duhingira cyangwa iyo umugeni yari umuntu uzakuduhingira mu murima akamuhamagara noneho amaboko akagira ubwubatsi wagiye ubwitaho agenda ariko afite ubwoba akambwira ati ndashaka ko umpa uryo wumva mu by'ukuri ari cyo kintu ushaka gukora cyo kurusambanya noneho kasiti akambwira ati mu inzoga ntabwo uramara mu inzoga akambwira ati ngaho mu inzoga ni inzoga n'uyimara turajya hariya hari utu tubari baradusenye nyine barakuyeho amabati noneho ati genda ujye hariya numara kunywa nitumara kunywa inzoga turajya hariya ubwoba bukamwica musembabazi akambwira ati oya nuko biri bugenge noneho ubwo twarakomeje akongera agasubira haza kuzamura umuntu we aje aramubwira akambwira ati wamba bariye ukamusabira imbabazi umusobanurire ibyo ari kumbwira ati rero ati oya turekuye umudamu ariko iryo joro niryo bagombaga kuza kwicaho kwa mabuka n'ubundi noneho kasita arambwira ati rero uzi ikintu ati ndakubabariye atari ko mujye mu nzu muryame ntihagire umuntu uza kubakinguza ntukingure ndavuganira umuntu ubu ntabwo ndagenda nawe basa nk'abagiye noneho mbwira amabukwe n'umukecuru w'abagande nawe yari nyirabukwe yari rozariya aramubwira ati rero ndavuganira rero njye ntabwo ndarangaha nkurikije amagambo kasita mbwiye nshobora gusiga ubuzima hano bashobora kutwica mushatse mwatwava hano
arambwiye ntawe ndi buke ndumva nta ndaguma hanga noneho yabyanije sibigashoka nitaye ko bari buze kutwica abantu bigashoka wenda ushobora kumvica ariko ntabantu niba banze kumfata ku ngufu kuko numvaga nicyo nicyo kinteye izindi ari ugupfa urubozo ubwo nahise mfata inzira baragiye kugira ngo bakore njye nagiye yari bayemo mu masaha ine z'ijoro nongera nsubira igashoka ngira amahirwe nsanga ngo babuze amabuye y'itoroshi ngo baze kutwica iryo joro ntabwo bapfuye nsanga bari muri rozari mama na mukeba we n'umugore wa data wacu bari kuvuga rozari aho baryamye noneho ubwo nagiye kubona n'imboga twararyamye buracya noneho wa mama wari waje kubwira mama ko bari buze kutwica n'ubundi arongera arasinduka aramubwira ati noneho barabica ku manywa ejo habuze amabuye y'itoroshi nuko noneho mama arambwira ati se tugeze gutiti n'ubu ngiye kugenda ndamubwira ati ngiye ntabwo njye noneho ubu ngubu finari ni hano ubwo umwana nyine afite ngo umwana mutoya inzara twatwire nta kintu mbese inzara iramurya kuzanika ajye mu baturanyi ujye gushaka icyo umwana yari njye kubisaba njya gusaba ibyo kurya noneho mu kanya gato y'igitero kiba kiraje kije kinsanga nyine aho nari nagiye gusaba ibiryo by'umwana nuko noneho baba baranshoreye barajyana mbere yo kugera kuri tuwarete aho bagombaga kutujugunya bari bamaze kunyambura imyenda zari zambaye utekereza umuntu utwite bambitse ubusa nanambaye agasoshike ubusa ibintu byose yatwaye n'isura yifatiyemo umwana nawe bari bamaze byose bayitwaye baranshorera bajyana nyine hafi ya tuwarete uko adata wacu turagenda mpageze bahise bakubita ubuhiri ubwitwa sensi bakubise uburiri bufite siriya nakubitaga gatatu kitabonaga bamushyira mu mbuga muri tuwarete abasigaye umusaza wanjye kitetire bitaga kagereka davide n'abana ba musaza wanjye kwa gato wacu atatu duhungu na toni noneho baravuga nka nyakatoni nari bafite mu ntoki bakikiye n'icyayi ku mukingo barambwira kuzana n'umwana yakirwa hamwe n'abandi noneho ndabwira rero umwana ntimumwice ndeba basi nanjye nsimfa reba ikintu cyo mu dukora cyonyine nuko ubwo nyine abamubwira baramusubiza abana nyine abica abica nyica aho ngaho ngo barebe ngo ndebe uburyo papa ngo yari kuzica kubera ko bavuga ko bari mwanzi ni mu binyamakuru ko yateze ibisansu ngo barebe uburyo ngo ndebe uburyo papa ngo yari kuzanyica ngo birebe neza byitegereze ubwo birarangira barabica abana bata muri tuwarete ubwo hari umudamu utwaga munsi yacuruzaga amabisi witwaga nyiradimba niba ajya kujya babwira niba ari kugenda asabira imbabazi nk'aho bari uyu mwana kuko uyu mwana ari umwana utwara disike bakufasha abatwara umwana twamushyingiye ukunguri none yaje duhungiraho n'impyisi ntamubabariye aka ntumwice ati mbese ntumureke ajye kurwara ukunguri bakamutera nyine se bakamuta hariya ariko
nyine babica barangwa bamaze kwica ubwo bavuga ngo nanjye ntibanyice ubwo nyine barabishe asigara mu mutoni bamaze kubata muri toileti noneho babwira umwana umusore umwe witwaga Gahutu twari twariganye baramubwira ati Gahutu ni umwici ariko ati ntabwo nabona imbaraga zimwica zituma twiga narisha ariko ntabwo namwica nuko noneho arabyanga bahita bamwaka amafaranga igihumbi cy'amande arababwira ati ntayo bifite ariko ufite ingurube ufite ikibwana cy'ingurube ubwo bahise bagenda bafata ikibwana cyo cy'ingurube nyine umwe bari bukansi baragenda bajya kwa Gahutu iwabo bahita babwira undi witwaga Manuel kwa Mafingari baramubwira ngo nanyice Manuel nawe aranga aravuga ngo hari umugabo uwo kunuza ukuntenge wishe umugore utwite noneho uruhinja rukaba rugenda rumurira ati ntabwo namwica kuko uko yicaye ariruka ati rero ntabwo ndi bumwice nuko baransiganiye gutyo noneho wa mudamu noneho ako kanya ahita haza umuntu wari uvuye mu nama nk'uko umuyobozi yari ari kubivuga umunama w'uburyo bagomba kwica abantu cyangwa se bazanabigenza noneho araza aratubwira arababwira ngo turabitemewe kwica ngo abasigaye bazabica ku itariki eshanu z'ukwa karindwi noneho ubwo barambitse noneho nyirimba aravuga ati se ko mumuretse arega ntibabaza aho ujya mu by'ukuri nta hantu umuntu yari afite aho kujya naho wajyaga ugiye no gusaba n'ibyo biryo kubera ko bari bazi ko tugiye kugira turi bwice turi bwicwe bahitaga baguhunga ubundi ukaguhunga pe mwari inshuti mwari abamuryango uri aho ngaho ngo ni ko ntwara umuntu arakubyara agiye noneho ubwo ngiye kubona nyine mbona uwitwa Majambure aravuga ati ngiye reka mutware mu rugo ariko ntabwo umwana w'umuntu wabaye ubusa bahita bazana umwe bahita bajya kwa mwana bajya kureba igitenge watwaye igitenge wari utwaye igitenge kimwe we yari yamaze kugenda ajya kukimwaka arakizanira nuko gisangiza ngo kwa Majambure cyambara nuko ubwo rero nkaho namaze narari kwa Majambure bukeye nyakwa Gasora mama minisitiri mikeya noneho baza kuvuga ko abana ba Kagere Karamberi hapfuye umwe bagomba bakaba barabuze mama barabuze na barumuna bange ko hari ari bo bagomba kukwica ubwo Gasora yavuze ati si uko ukora ndagushyira hehe noneho bari bashatse uburyo bajyana ba mama muri Congo babahungisha ndashimira umugabo witwa Munyakazi twari duturanye yakoze uko ashoboye imana izamuha umugisha ni nawe ubatwaye muri Congo noneho ba mama bagiye kujya muri Congo Gasora yaravuze ati ntabwo wowe wagenda kuko wakubabariye wenda wowe umeze gutya wanapfa wagwa mu nzira nari nteye mbese byari biteye ubwoba uburyo nari meze nuko noneho ati reka we ntacyo bazagutwara ubwo noneho nahise mfata inzira arambwira ati rero kiri padiri hari abandi izindi mu nzu ubwo ndagenda nzinduka njya padiriya ndetse padiriya ryaranyakira yego ubuzima rero nabayemo padiriya nabwo twahabaye nyine musanga ba Christina usanga na papa we yari ahari n'abana barumuna bange bagiye bashoreye bagiye kutwica abana bahise birukanka bajya padiriya babwira diya ko ngo basize baza tugiye bajugunye muri toilette noneho ntari kurumva nyibwa bwoba bari bafite noneho diya mpageze kuko bari bavuze ko bakwishe avuga nyine anshyira hejuru muri etaje agakumishayo noneho turahaba na ba fideli n'abanyiginya na umwarimu w'ubusitini noneho tuba padiriya ariko buri munsi bakaza nyine kureba abantu bahari twabaye abasazi ku busimba mfite ahubwo mfite nyiramakuba Donata kuko nubwo iyo batubaruraga nyine buri munsi barazaga bakabarura nyiramakuba Donata
uko tumaho gutyo umunsi baza ahita tujyana ubushaperi atwambura imyenda twari twambaye mbese akagenda akaba yafata nka mire gutya akamwambura umukenyero yambaye akawunyambika akamuha uwanjye ku buryo mire atazwi igitenge kizwi muri karitsiye ni munsi ziri hirya aho ngaho bakagenda akabereka abana aho bashakaga bagasanga ko nta mafoto bari bafite araza basanga njye na Christina turyamye muri shapeli nyine bababwira ko baduteye imiti turi abarwayi bo mu mutwe tuvuye rundi nuko noneho ubwo twafashe nyine bamaze kugenda turongera dusubira mu buzima busanzwe nyuma yaho rero yo kuva kwa Diria igihe cyarageze haza kugera igihe umugabo aza kumenya ko ndi kwa Diria abantu batangiye kujya baza kwa Diria bakagenda bakajya muri Kongo ariko nsubiye inyuma gatoya icyo gihe mpungira urukunguri kwa mabukwe na n'uwo mukecuru Rosaria tate wacu n'umwana bari kumwe bitaga Fifi n'uwitwa Cyriro bose barabishe ariko avamo nyine iryo joro navagayo nyine ubwo rero barabishe nyine hasigara Cyriro ntibamwica ngo aveho amara yamaze icyumweru ari mu mirambo nako ari mu matongo ko baje kujugunya abandi muri toilette bavuyemo umwuka bagira ngo bagikize umwanda basanga Cyriro aracyahumeka umwana nyine bamusiga aho ngaho amara igihe Cecile Mukagasore niwe afashe umwana aramutwara nyuma yaho aza kumutwara akamukorera ibyo Jenoside wabyaye nkabasha kubona umwana reka nubwo mbwira ariko ndanishimye ndashimiye Imana kubera ko twarokotse ariko ndashimiye n'Imana kubera ko umwana wanjye yabayeho nanjye ntapfuye ababaye kwazira murabizi abantu bagiye bahagwa urumva rero nibyo gushima Imana dushima Leta yacu yo kabyara kuko nabyaye simbona uwundi muntu ariko Leta yacu yakabyara kuko Leta wacu aturwanira ishyaka kandi abana bacu bagiye biga amashuri tukize barayize nta kibazo twagize turimo kubera ko Imana yabishatse ariko natwe tugomba no guharanira kubaho dushimira ihuriro Mibirizi Mushaka yanditsemo ngo nzavuge kuri uyu munsi njyewe ubuhamya bwanjye numvaga ntanabuhungira mu bantu bangana gutya kuko niyo ntangiye kubitekereza amara kubimbwira naho zimbabwira turi mu nama ahubwo nigihe mwatumye ndara ndasinziriye ko numvaga nyine ari ikintu gikomeye nasubije mu bindi bintu gutekereza kure naranditse nandika impapuro zigeze kuri 16 ubu ndakase 16 mu minota ingahe bizabirangiye sinavuga ngaherezanye ariko nyagasani yarakoze kuduha Leta nziza ni ukuri Imana irakaba kubaba ko mubaho mujye muharanira kubaho dukundane nk'uko Musenyeri aza bitubwira duharanire gukundana twebwe tukagira ikirenge mu cyabo abishi bacu ahubwo twe tugira neza kugira ngo ineza yacu izajye itugarukira shoje mbashimira kandi mbakomeza mukomere mu nkure turiho kandi muzabaho arakoze cyane amatoni uwo mamatoni wambitswe ubusa ku mugaragaro uyu munsi niwe ushinzwe Affaires Sociales mu ihuriro Mibirizi Mushaka umuzi icyo kurya n'icyo kwambara ni wagana afite komisiyo y'iryo huriro ryitwa Mibirizi Mushaka niwe ushinzwe imibereho myiza yacu twese ufite ikibazo niwe dutakira